Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana bane namwe. Amazina ni yayandi, ni Migisha Emmanuel. Nkunda abantu b'Imana. Yego, uyu munsi rero hari ijambo Imana ishyize ku mutima kugira ngo turiganireho. Reka tubanze dusenge Imana. Turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana ihambaye, uri Imana igira neza. Tukweza umwanya tugiye mu ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ubutsinzi, ijambo ryawe rirahindura, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe ni umutsima w'ubugingo. Turagushimiye ko hari icyo ubashije gushyira ku mutima wacu kuri uyu munsi, kugira ngo natwe tugitangarize abera bawe, kugira ngo twongere dukomezanye amaboko muri ibi bihe by'urugendo bitoroshye, muri ibi bihe by'urugendo biruhije. Ngaho nukomeza uganze, kandi ugiye kubyumva wese ntibibe amasigara akicaro, ahubwo rishinga imizi mu mitima ye, ahubwo rigira aho rimuvana n'aho rimugeza, ahubwo rigire Kristo icyo rirema ku buzima bwe. Mu izina rya Yesu wakoze Kristo, amen. Imana y'amahoro ibahereze umugisha. Tudatinze rero reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Turasoma ibice byaho 25, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 10. Titre y'amagambo iravuga ngo umugani w'abakobwa 10. Icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe, ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta, ngo ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira, ngo ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke musanganire. Maze babakobwa bose barabaduka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ngo ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjira nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Tujye kuganira kuri aya magambo ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ni ibice 25, duhereye ku murongo waho wa mbere ndetse kugeza ku murongo waho wa 10. Amagambo Imana ishyize ku mutima kugira ngo tuyaganireho. Ndagira ngo tuyaganireho umwanya utari munini cyane, ari kugira icyo ukuramo, ugire n'icyo usigarana. Insanganyamatsiko y'iri jambo iravuga ngo kudatakaza icy'agaciro ufite. Kudatakaza icy'agaciro ufite. Hari ibintu bigera kuri 3 cyangwa 4 tugiye kuganira dusanze muri iri jambo. Jambo rya mbere nshaka tubanza kuganiraho nuko habonetsemo ubukwe. Cya kabiri habonetsemo umukwe, ubukwe habonekamo n'umukwe. Cya gatatu habonetsemo itabaza, amavuta no gusinzira. Icyo bintu ndumva aribyo bintu nshaka tuganiraho. Mbere na mbere reka tubanze tuganire ku kintu bita itabaza. Itabaza ubundi ni iki? Itabaza ni imbaraga. Haleluya. Ndagira ngo mwese umurikiye muri aya masaha, ndagira ngo umurikiye muri kano kanya, mbese itabaza ryawe rimeze rite? Mbese ufite imbaraga z'uyu murimo? Mbese uri kubana n'Imana gute? Mbese uri kuvugana n'Imana gute? Mbese Mwuka Wera aracyakugenderera? Hanyuma ikindi ni amavuta. Iyo ufite itabaza ugomba kuba ufite n'amavuta. Amavuta ni umwuka wera. Haleluya. Ntabwo wagira itabaza ngo ubure kugira amavuta, nta nubwo wagira amavuta udafite itabaza. Mu yandi magambo ugomba kugira itabaza ndetse ukagira n'amavuta. Twasomye ngo umugani rero w'abakobwa 10, abatanu bari abanyabwenge, abandi batanu birivuga ngo bari abakobwa b'abapfu. N'andi magambo bari biteguye. Ndagira ngo mbibutse mwe mumurikiye nuko turi abageni ba Yesu Kristo, turi abageni muri runo rugendo, turi abageni. Umukwe azaza kutureba, cyangwa se uwaturambagije azaza kutureba, ari we Yesu Kristo. Mbese azasanga umeze ute? Azasanga urimbye ute? Azasanga witeguye ute? Azasanga umeze ute? Haleluya. Ndagira ngo nongere mwibutse yuko turi mu rugendo. Nubwo ubona bimeze gutya, nubwo ubona abantu benshi basubiye inyuma, nubwo ubona abantu benshi byabaye akavuyo, ariko ndagira ngo utangarize ngo nta kibuza umwami kuza, nta kizabuza Kristo kuza. Uko byagenda kose nta kizamubuza kuza gutwara uwo yakoye. Haleluya. Mbese itabaza ryawe rimeze rite? Mbese mu itabaza ryawe harimo amavuta? Ntabwo ngo amavuta ni umwuka wera. Mwuka wera ndi kuvuga ntabwo ari uguhanura, ntabwo ari ukuvuga indimi, hoya. Mwuka wera ukuza gukora icyaha, mwuka wera ukugira inama, mwuka wera uguhagararaho, mwuka wera ukuza avuga ati kiriya si cyo, kiriya nicyo, ca gutya, kora gutya. Mbese uri kubana n'Imana gute muri iyi minsi? Nkunda kubwira abantu ngo insengero ntabwo ugeze bazifunga, kandi koko ntabwo insengero bazifunze. Kuko urusengero rwa mbere ni umutima. Kereka niba barafunze umutima wawe birumvikana, ariko niba batarafunze umutima wawe wasenga. Bafunze amadini, ntabwo bigeze bafunga insengero. Ndagira ngo mbwire ngo hari n'aho duhurira tukaganira ijambo ry'Imana, tugafatana amaboko, ariko ntabwo ariho dukirizwa. Gukizwa buri munsi, aho uri hose ugomba kuba uri umurokore, aho uri hose itabaza ryawe rihora ryaka, cyangwa se uri muri ba bakobwa b'abanyabwenge, cyangwa uri muri abakobwa b'abapfu. Mbese itabaza ryawe riracyaka? Mbese itabaza ryawe ririmo amavuta? Bibiliya yatubwiye ngo barangije ngo baragenda bahurira ahantu hamwe, ngo bategereze umukwe ko ari buze, ngo ariko bategereje igihe kinini ngo barahunikira bose. Mu yandi magambo ndagira ngo utangarize ngo nta rwego na rumwe wageramo utacika intege, nta buhanuzi na bumwe wagera utacika intege. Wasenga iminsi 100, iminsi 40, iminsi 70, igihe kikagera ugacika intege ho gakeya, ariko si bivuze ko waba uguye, si bivuze ko waba ubiretse, si bivuze ko waba usubiye inyuma, si bivuze yuko Imana yabiguteye umugongo, hoya ntiyagusiga. Haleluya. Ndagira ngo utangaze ngo ntiyaguhana, ndagira ngo ubwire ngo ntiyakureka. Haleluya. Ngo ariko ngo igihe ngo batangiye kugwa agacuho, agatotsi gatangiye kuza, ngo bumva urusaku rwinshi, ngo umukwe araje, avuga ati nimubyuke, mufate amatabaza yanyu muyakongeze, mujye gusanganira umukwe. Haleluya. Mujye gusanganira uwabakoye, mujye gusanganira uwabarambagije, mujye gusanganira, haleluya, uwo mwari mumaze igihe mutegereje. Ngo ariko ngo abanyabwenge ngo babyutse, ngo bakongeje amatabaza yabo, ngo basanga amavuta aracyuzuye, basanga ayo bavomye, haleluya, ayo bavomye aracyahari. Ngo ariko aba bapfu bo ngo barangije ngo basanga amavuta yashizemo. Ngo hanyuma ngo baravuga ngo babwira abanyabwenge ngo muduhe ku matabaza yanyu, ngo muduhe ku mavuta yanyu. Ngo ariko abandi barabahakanira, baravuga ati hoya, twajyaga twiyiriza ubusa, twajyaga tujya ku murimo wawe, yewe twajyaga tunasenga, mwebwe muri aho mwiturije. Hanyuma nimugende mujye ku bahanjuzi, mugende mujye mu bahanjuzi babahe, muze mubone guca. Ngo nabo baragenda, ngo bakimara kugenda ngo umukwe arinjira, inzugi zirafungwa, inzugi zirafungwa, babandi baguma hanze. Barategeranyije kimwe n'abandi, bararirimbye kimwe n'abandi, barahanuye kimwe n'abandi, barabwirije kimwe n'abandi, barakoze ibishoboka byose kimwe n'abandi, ariko babikora amavuta adahari. Babikora Mwuka Wera atabarimo, babikora badakijijwe. Najya mutangarize muri kano kanya, mbese Imana mubanye mute? Mbese uri gukorana n'Imana gute? Mbese uri kuvugana n'Imana gute? Mbese muri wowe uracyabana n'Imana? Mbese muri wowe Mwuka Wera aracyakurimo? Itabaza, itabaza ryawe rimeze gute? Itabaza ubundi itabaza ni iki? Ntabwo ngo ni imbaraga. Haleluya, haleluya. Itabaza ni imbaraga. Imbaraga z'Imana ziri muri wowe, imbaraga z'Imana ziracyakumanukira. Itabaza, mbese imbaraga z'Imana ziracyaguhagazemo? Mbese waravomye? Ntabwo mvuga imbaraga z'ibiryo cyangwa z'ibirayi, oya, ndavuga imbaraga z'Imana, imbaraga ziguhesha kunesha, imbaraga ziguhesha gukiranuka. Hanyuma hari itabaza, hagomba kuba hari n'amavuta ari Umwuka Wera. Mbese Mwuka Wera kurimo utuma utinya icyaha? Subiza amaso inyuma. Mwuka Wera aracyabasha gutuma uhitamo neza. Mwuka Wera ari gutuma uhitamo neza. Reka mbabwire ikintu cyishe abakristo b'iyi minsi ni uguhitamo nabi, no kutagira Mwuka Wera ubayobora, ubereka inzira ya nyayo gucamo. Wongere wisuzume. Tugiye gusenga Imana, ariko mbere yo gusenga reka mbabwire aka kantu gatoya. Hari umugore umwe yari yarabuze urubyaro, abana n'umugabo we babura urubyaro, kandi ikindi barasengaga, ariko ikindi ari n'abakene mu buryo bw'umubiri. Ariko igihe kiza kugera Imana irahitisha, baravuga ati shyize ibintu bitatu imbere, muhitemo. Shyize imbere yanyu umwana, shyize imbere yanyu amahoro, shyize imbere yanyu amafaranga. Hanyuma rero muhitemo icyo mukeneye kurusha ibindi, murahitamo ikintu kimwe gusa. Hanyuma umudamu yari afite itabaza, afite n'amavuta, ariko umugabo yari afite itabaza ariko amavuta yaramushiranye. Hanyuma baratongana, umugabo ati ugomba ufata amafaranga niyo nkeneye, ndebe ko buno bukene bwashiramo. Nitugira amafaranga n'umwana tuzamubona, nitugira amafaranga n'ibindi byose tuzabibona. Umugore ati oya, ndumva nkeneye akana, ndumva nkeneye akana cyane, ndumva hari nkeneye akana rwose. Banga kubyumvikanaho. Hanyuma umugore niwe ari kuza guhitamo. Imana ibwira umugore ati rero niwe uri bwaze guhitamo, dore udukarito hariya dutatu, kamwe karimo umwana, kandi karimo amafaranga, kandi karimo amahoro, uhitemo icyo ushaka. Hanyuma umugore agiye kujya guhitamo umwana, yibuka ko yabishwaniye n'umugabo. Agiye guhita amafaranga, yibuka ko umugabo ari yashaka ndi we atari yari gushaka, ahubwo ari gushaka ko yakibonera umwana. Umugore agenda yihitiramo amahoro. Bafata agakarito k'amahoro arakajyana, amaze kukajyana bivuze ngo ahisemo icyo atashakaga n'icyo n'umugabo atashakaga. Wagere mu rugo umugabo ati wakoze ibiki kutahisemo amafaranga kandi ubona tuyakeneye? Hanyuma undi aravuga ati rero njye nihitiyemo amahoro, ko nimba afite amahoro nzaba afite byose. Ngo igihe bakiri muri ibyo, ngo ajya kubona ngo marayika amuzaniye n'umwana, ngo aramumuhaye. Hanyuma aramubaza ngo kuki umumaye kandi nanasemaka? Marayika aramubwira ati kuko wahisemo amahoro n'umwana agomba kwigira hari amahoro. Ngo igihe akikibuka n'agakarito k'amafaranga karaje, amafaranga nayo ati rero twigire handi hari amahoro. Haleluya. Mu yandi magambo, iyo ufite amahoro ubona byose, iyo ufite amahoro ubona kwihangana. Ibi mbivugiye iki? Iyo ufite Mwuka Wera, iyo ufite itabaza n'amavuta, biguhesha guhitamo neza, Uyu mudamu impamvu yahisemo neza, yari afite itabaza ariko afite n'amavuta. Ariko abakristo turi guhitamo nabi bitewe n'iki? Yuko dufite amatabaza ariko amavuta nayo yamaze gukonja. Ndakwinginze wongere usabe Mwuka Wera, wongere usaba amavuta akumanukire. Reka dusenge Imana. Turagushimye Wera wa Isiraheli, Data, twe kuba nk'abakobwa b'abapfu babandi amatabaza yabo yari mu busa, amavuta yaramaze kubaka makamana kera. Turakwinginze utwambike imbaraga, turakwinginze wongere tugaragareho, turakwinginze Kristo uduhe kuyoborwa nawe, uduhe kugendera mu kuri, uduhe kuvuga ibyawe, uduhe kukunezererwa, uduhe kukuvuga Mwami dushize amanga. Wera wa Isiraheli, hari ibidukurura bidusubiza inyuma, bitumanira amavuta biyamena, ariko Kristo duhe guhagarara twemye, duhe kugira backup, duhe kugira ubufasha bundi, duhe kugira andi mavuta twisigamiye, uduhe kwambara imbaraga zawe. Nsenge buri umwe wese Mwami uriho ukurikira iki kiganiro, reka umuhagarareho, ubwiza bwawe buganze, gukomera kwawe kumugaragareho mu izina rya Yesu Kristo. Ndaheza imbaraga mbi, ndaheza ibitavuga Imana, ndaheza imbaraga z'abamedi ndetse imbaraga z'abaperesi ku buzima bwabo, abari bakamutse, abari bashize n'imbaraga, reka wongere ubongerere imbaraga, abari babuze uko bagira, reka wongere ubuzuze mu izina rya Yesu Kristo. Minikitala seshandogirebo pinimanda ya sire ninishasogerebo manda ya sire drome. Nubahagarareho Mwami mu bwiza bwawe buganze ku buzima bwabo, niwongere Mwami wuzuze amatabaza, wuzuza amatabaza abera bawe, wuzuza amatabaza y'abagushaka, wuzuza amatabaza Mwami. Mana we wongere wuzuza amatabaza, reka wongere wuzuze amatabaza, kandi wongere uhembure umurimo wawe, reka uhembure umurimo wawe, reka wongere uhembure umurimo wawe Mana, reka wongere uhembure umurimo wawe. Nubwo isi idukurura cyane, ariko wongere uhembure umurimo wawe. Abajyaga bakuvugira, abajyaga bakuririmbira, abajyaga bagukorera, abo ngabo Satani amaze kubagusha. Gaho Mwami wongere uhembure, kandi amatabaza yongere yake mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana bane namwe, kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Shalom.